tenemute abafite amavaso kuma nimubakomeze abafite imitima ihete ubahumurize uti dore Yesu araje azanye igororano kandi aje kugororera abihanganye bose nimukomeze amaboko atenemute abafite amavaso kuma bose abafite imitima ihete ubahumurize uti dore Yesu araje azanye igororano kandi aje kugororera abihanganye bose nimukomeze nimukomeze amaboko atenemute amavaso bose abafite imitima ihete ubahumurize uti dore Yesu araje azanye igororano kandi aje kugororera abihanganye bose Hallelujah.
igitaramo cyiza tuzatarama nitugera iwacu uwo munsi w'ibirori uwo munsi w'ibirori uwo munsi w'ibirori uwo munsi uwo munsi uwo munsi w'ibirori tuzumva indirimbo yahimbwe n'Imana nayo turirimbane uwo munsi w'ibirori tuzaririmba mbega igitaramo cyiza kiryoshye tuzataramana n'Imana haleluya Imana izava mu byicaro iduhanagura amarira ibirori tuzaririmba haleluya haleluya amen
nibwo utubeshejeho si ku bwacu ni ku bw'amaraso yamenetse i Karuvari n'imbabazi zitagira ingano zawe zihora kuri twe ubuntu bwawe Mana yacu nibwo utubeshaho n'imbabazi zitagira ingano zawe Yesu zihora kuri twebwe n'imbabazi zitagira ingano zawe zihora kuri twe ubuntu ubuntu bwawe Mana yacu nibwo nibwo utubeshejeho n'imbabazi zawe n'imbabazi zitagira Yesu niyambuye ubwiza n'icyubahiro n'icyubahiro
batire amashire Iwatire amashire Hallelujah Yesu nashimwe Uyemeye kureka icyubahiro cye Kaza mwisi adafite ibyaha kugira ngo twebwe abanyabyaha tubone kubaho
agatabita yadodera kama paka zimyenda igiye kigeze tabita zamupfa abari ko yakorera imana hari umubyeyi witwa agatabita yadodera kama paka zimyenda igiye kigeze tabita zamupfa abari ko yakorera imana hari umubyeyi witwa agatabita yadoderaga abapaka zigenda igihe kigeze tabita azagupfa abari ko yakorera imana Abaraho bose bararira berekana imyenda yabadodeye Abaraho bose bararira berekana imyenda yabadodeye dukorere imana kukwija guhemba nijya yibagirwa imirimo nibuze dukorere imana kukwija guhemba nijya yibagirwa imirimo nibuze dukorere imana kukwija guhemba nijya yibagirwa imirimo Haba mituma chamba misuba Gabo tuteze usubiri nyuma Umurima wawe mana ni mwiza Twe twiyemeje usawukora Haba mituma chamba misuba Gabo tuteze usubiri nyuma Ibiza twe twiyemeje usawukora
Hezekiya yakoze umurimo w'Imana neza, Kalebu nawe yakoze umurimo w'Imana neza, Eliya na Enoke bakoze umurimo w'Imana neza. Igihe kigeze Imana irabakorera. Hezekiya, Hezekiya, Hezekiya yakoze umurimo w'Imana neza, Kalebu nawe yakoze umurimo w'Imana neza, Eliya na Enoke bakoze umurimo w'Imana neza. Igihe kigeze Imana irabagororera. Niyo mpamvu tugiranye nawe indahiro kandi ntabwo ari amaranga mutima. Twamenye neza ko hari wowe se w'imfubyi. Twamenye neza kuri Imana igira neza. Twageze muri wowe tubona ibyishimo. Tugeze muri wowe mwami wanjye turambara turaberwa. Twageze muri wowe dushira inzara twari dufite. Watumaze inyota y'ibyaha turagushima. Twageze muri wowe mwami turanezerwa. Abatagiraga ijambo mwami waduhaye kuvuga. Abatari bafite shinge na rugero watugejeje ku ntera. Turagushimiye mwami we waduhaye kwitwa abagabo. Turashimira Imana yabikoze. Waduhaye guheka mwami n'abandi barategereje. Twagumaho tukajya he mwami we. Niyo mpamvu tugiranye nawe indahiro kandi ntabwo ari amarangamutima. Ntabwo tuza kuvaho mwami we. Ntabwo tuza kuvaho mwami we. Turarahiye ntabwo tuza kuvaho mwami we. Tugezeho turaruhuka. Ntabwo tuza kuvaho mwami we. Ntabwo tuza kuvaho mwami we. Ntabwo ntabwo tuza kuvaho mwami we. Hallelujah. Arabasa, bango bamuhe.
arabatumira abahanga maso ategereza ko aricyo arabatumira arabatumira abahanga maso ategereza ko aricyo bamuha maze Petero aramubwira ati feza ni zahabu ntabyo dufite ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu maze Petero aramubwira ati ntidufite amafaranga ntidufite amazu ntidufite ibyo kurya ntidufite imyambaro ntidufite ubuzima dufite ibindi byose ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu amufata amufata ukuboko aramuhagurutsa uwo mwanya ibiregege n'ubugoma bari biri amufata amufata ukuboko aramuhagurutsa uwo mwanya ibiregege n'ubugoma bari birakomera ikirana nabo mu rusengero agenda agenda ashima Imana ikirana nabo mu rusengero agenda agenda ashima Imana kuko yamukijije ntiyongeye kujya gusabiriza kuko yamukijije ntiyongeye kujya gusabiriza ukundi amufata ukuboko amufata ukuboko aramuhagurutsa uwo mwanya ibiregege n'ubugoma bari birakomera amufata ukuboko aramuhagurutsa uwo mwanya ibiregege n'ubugoma bari birakomera ikirana nabo mu rusengero agenda ashima Imana ye ikirana nabo mu rusengero agenda ashima Imana ye kuko yamukijije ntiyongeye kujya gusabiriza kuko yamukijije ntiyongeye kujya gusabiriza ukundi Mana we ubasha gukora gukora ibirenze ubwenge bw'abantu Mana we ubasha gukora Mana we ibirenze ubwenge bw'abantu utanga amahoro utanga imyambaro utanga ibyo kurya ufite byose utanga ubugingo Mana yeje ibirenze ubwenge bw'abantu Mana we ubasha gukora Mana yeje we ibirenze ubwenge bw'abantu ibirenze iby'abantu dutekereza Mana we ubasha gukora Mana yeje we ibirenze ubwenge bw'abantu ibirenze ubwenge bw'abantu Mana we ubasha gukora ibirenze ubwenge bw'abantu irera naho igeze iraheza hakaba hera haleluya nuwo igiye gukoresha irabanza ikamweza kugira ngo ayikorere yera Imana yacu nishimwe kuza mu nzu y'Imana ni byiza tugasenga ni byiza tukaririmba ni byiza tukabwiriza ni byiza ariko biba byiza cyane iyo tubikora dukiranuka Imana nishimwe abaje namaze kwibwira abari hano mu iteraniro nitwa ndababonye Damiane ndi umupasiteri ubimazemo imyaka 18 nahawe inshingano ya gishumba muri 2004 icyangugu inyamasheke nayoboye paruwase yitwaga buhoro imyaka 18 ndashima Imana ko n'ubu ngubu nkiri mu murimo wa gishumba naje muri Kigali muri 2014 ni mu uyu muryango ariko nkomeza gukorera umurimo w'Imana inyamasheke nimutse neza mva inyamasheke mu kwezi kwa 4 ku itariki 6
z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2021 nkomeza umurimo w'Imana hariya mu Kagarama mu itorero rya Kagarama. Mureke dusome ijambo ry'Imana. Abazanye Bibiliya n'indirimbo mu bizamure, abaje bitwaje intwaro zabo, Bibiliya n'indirimbo mu bizamure, Imana ibahe umugisha. Tugiye gusoma mu gitabo cya Yobu ibice 23. Yobu ibice 23 turasoma duhereye ku murongo wa 10. Tuze gukomeza dusome urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo ibice 6 ku murongo wa 6. Tuze gukomeza tugeze ku murongo wa 7. Abageze mu gitabo cya Yobu ibice 23 ku murongo w'icumi, mureke dutangire dusome. Ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzava mumeze nk'izahabu. Amina. Ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzava mumeze nk'izahabu. Katwongere tuhasome. Ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzava mumeze nk'izahabu. Dukomeze tugende mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo ibice byaho 6. Turasoma umurongo wa 6 ndetse n'uwa 7. Icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanije no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi, kuko ari ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzabasha kuyivanamo. Mwakira ijambo ry'Imana. Imana ni ishimwe cyane. Mbere yuko mvuga kuri uyu mugabo Yobu wavuze ngo izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzava mumeze nk'izahabu, iyi Yobu yavugaga nta yindi ni Imana. Niyo izi nzira unyuramo, niyo izi bibazo uri gucamo, niyo izi akaga urimo, niyo izi intambara uri kurwana, ariko nurwana neza uzava mumeze nk'izahabu. Imana ni ishimwe. Iyi Imana Yobu yavugaga ni Imana yaremye isi n'ijuru. Imana ni ishimwe. Ni Imana yaremye abantu n'ibintu. Ni Imana yahaye abantu ubwenge bwo kumenya gutandukanya icyiza n'ikibi. Ni Imana ikura umuntu mu bibazo ikamushyira mu bisubizo. Ni Imana irihira abantu amashuri babuze uko bagenza. Ni Imana igutora ikagushyira ahubashywe abantu bagushyize ahagayitse. Ni Imana yera imvura yaguye. Ni Imana yera izuba ryarashe. Ni Imana yera abantu bashonje. Ni Imana yera abantu bari kwiga. Ni Imana ihora yera ibihe byose. Iyo Mana mureke tuyihe icyubahiro. Iyo Mana niyo Yobu yavugaga. Ni Imana yemeye gutanga umwana wayo Yesu Kristo kugira ngo adupfire, aducungure. Iyo Mana ni nziza. Yobu wavuze Imana yari umugabo wo mu gihugu cya Usi. Yobu ngo yari umukiranutsi wubahaga Imana, agakiranukira Imana, akirinda ikibi
ndetse akakirinda nabo mu rugo rwe. Yobu yari umugabo wari uzi kumenya kubana neza n'Imana, akamenya kubana neza n'abantu. Amaze kubana neza n'Imana, Imana imaze kubona ko ari umukiranutsi wayo, Imana iravuga ngo Yobu ngiye kumuha umugisha, Yobu ngiye kumugirira neza. Yabanje kumuha umugisha, imuha umugisha wo mu rugo. Yamuhaye abana b'abahungu barindwi ihera mu rubyaro. Muzi ko iyo bari gushyingira tubwira umusore n'umukobwa cyangwa umugeni n'umukwe, tukababwira ngo muzabyare abahungu n'abakobwa. Uwo ni umugisha Imana iha abubatse urugo. Yobu nawe kubera kubaha Imana, kubera gukiranukira Imana, kubera kubana neza n'Imana, Imana yamuhaye umugisha ihereye mu rubyaro. Imuha abahungu barindwi beza, imuha n'abakobwa batatu beza. Irangije iravuga ngo ntabwo nguha umugisha gusa mu rubyaro kuko wanyubashye. Iragenda ijya mu matungo ngo yamuhaye intama 2700. Imana irongera iha Yobu ingamiya 3000. Ikomeza guhira Yobu, iragenda imuha amapfizi 1000. Irakomeza imugirira neza, imuha umugisha, umugisha uturuka mu kubaha Imana. Iragenda imuha n'indogobe z'ingore 500. Irangije iravuga ngo Yobu rero ibi byose nguhaye, reka nguhe n'abagaragu benshi bo kujya bagufasha ibi byose. Yobu akimara guhabwa ibi bintu byose, yarakomeje arakiranuka, yabona ziriya ndogobe, yabona ziriya ntama, yabona bari abana be, yabona abagaragu, agakomeza akanezeza Imana. Iyo yajyaga mu rwuri, abashumba iyo bamubonaga bahitaga bumva impumuro ye, kuko yarahumuraga, yavugaga amagambo meza. Ntabwo Yobu yigiraga avuga ijambo rigayisha Imana. Imana nishimwe. Iyo Yobu yagendaga ageze mu rugo, atashye ageze mu rugo iwe, avuye mu mukumbi, yageraga mu rugo agasanga baramutegereje, yahagera agahumura neza, kuko Yobu ntabwo yigiraga agira ijambo ribi rishobora guturuka mu kanwa ke. Yashoboraga kubwira abana be ngo abwire umugore we, abwire abagaragu be. Muri make Yobu yari umugisha mu rugo rwe, akaba n'umugisha mu baturanyi, akabera n'umugisha igihugu. Mumpere Imana yacu icyubahiro. Yobu yari umugisha, Yobu yari ameze neza, Yobu yari yubashywe. Igihe cyarageze kubaha Imana kwa Yobu bibabaza Satani. Ndagira ngo mbabwire ngo kubaha Imana ntabwo bikubuza kugeragezwa. Gusenga Imana ntabwo bikubuza kugeragezwa. Ariko ndagira ngo mutandukanye ibigeragezo by'abanyabyaha n'ibigeragezo by'abakiranutsi. Buriya Imana igerageza umunyabyaha kugira ngo yihane, ariko ibigeragezo bigera ku bakiranutsi ni ukugira ngo
Imana ikomeze ibakuzi bazamure ibageze mu kindi kiciro cyiza cyo gukomeza guhamya Imana. Imana nishimwe. Yobu atuje ari kumwe n'umuryango we, ari kumwe n'abagaragu be, anezerewe ari mu rusengero, ari maririmba, ari muri korali. Imana iraza irabasura. Ngo rimwe abana b'Imana ngo bari bateranye, abana b'Imana bari bateranye barimo basenga, barimo baririmba, ngo Satani nawe ngo aragenda ajyana nabo arabakurikira. Imana kuko ireba hose, Imana kuko izi byose, Imana kuko ishobora byose, ngo iza kureba abana b'Imana bateranye ngo ibonamo Satani. Imana ibaza Satani ngo Satani we uvuye hehe, uri kujya he? Ati mvuye gutambagira isi no kuyizereramo. Satani ubundi nta kindi akora, nta cyiza agira usibye kwirirwa zerera, kwirirwa tambagira ngo asenye ibyo Imana yubatse. Imana nishimwe. Buriya Imana igirata umukiranutsi wayo. Iyo wakoreye Imana neza irakurata, iyo wavuze Imana neza irakurata, iyo waganiriye neza n'Imana ivuga ibyiza byawe. Imana ibwira Satani ngo warebye? Ati narebye. Wabonye umugaragu wanjye Yobu? Ati namubonye. Wabonye uburyo anyubaha? Ati nabibonye. Warebye uburyo aca bugufi? Nabibonye. Wabonye uburyo yirinda? Nabibonye. Wabonye uburyo atajya arwana mu rugo rwe? Nabibonye. Wabonye uburyo atajya ajya mu bandi bagore afite umugore we wenyine? Ati nabibonye. Wabonye uburyo atoza abana be gusenga? Ati nabibonye. Satani ntajya abura ibisubizo, aravuga ngo none se yabuzwa n'iki kukubaha? Ko ntacyo utamuhaye, wamuhaye byose. Wamuhaye intama 70,000, umuha ingamiya 300,000, uragenda umuha amapfizi 1,000, uragenda umuha indogobe z'ingore 500, umuha n'abagaragu benshi bo kumukorera. Ni iki cyatuma Yobu atakubaha? Tigerageza gusa umwaka biriya bintu urebe ko Yobu atarakuvaho, atarakwihakana. Imana iravuga ngo genda ibintu bikoreho, ariko icyo nkubujije ni ugukora ku mubiri wa Yobu, ku bugingo bwa Yobu. Satani agenda yishimye azi ko agiye guhemuza, agiye gukura Yobu mu birindiro, agiye kumwandavuza no kumwandarika, ntamenye ko Yobu yamaze komatana n'Imana. Imana idufashe. Ijambo nshaka dukomeza kuganiraho ni ijambo rivuga ngo kura amaso ku bintu n'abantu, uyahange ku Mana yonyine. Kura amaso ku bintu utunze n'abantu ufite, uyahange ku Mana yonyine. Cyangwa kura amaso ku byo ufite byose, uhite uhanga amaso ku Mana.
Yobu anezerewe ngo abana be bajyaga bakoye ibirodi banezeza Imana bavuga ngo data Imana yamuhaye umugisha nawe yatubereye umugisha data ntabwo yigeze adutera ibibazo data ntabwo yigeze atubuza umunezero data ntabwo yigeze abuza mama umunezero ngo bakoraga ibirori basimburana ngo bagatumirana bashiki babo ngo iyo bamaraga gukora ibirori kubera Yobu yaberaga amaso umuryango we yirindaga kamenya no kurinda ibye ndetse nabe iyabana bamaraga gukora ibirori ngo yarazaga akabateranya agatamba ibitambo byoswa akavuga ngo ahari abana banjye baba bahemukiye Imana ntabwo abana bayo bashoboraga guhemukira Imana kuko bari baratojwe kubaha Imana mu mpera Imana yacu icyubahiro bari baratojwe kubaha Imana bari baratojwe gusenga Imana bari baratojwe kwirinda ikibi iyo bakoraga ibirori binezeza Imana ntabwo bakoraga ibirori bituma Imana ibagaya yo batuje abana be bari mu birori anezerewe ajye kumva yumva imbitsi ya mbere iraza Yobu ariwe nta kibazo afite yumva imbitsi ya mbere iraza ibwira Yobu ngo Yobu amapfizi yahingaga n'indogobe zarishaga iruhande rwazo haje abasheba babyisukamo barabinyaga bica abagaragu ninjye warukotse uje kukubwira iyi nkuru Yobu aratuza akimara kumva iyo nkuru mbi hahita haza imbitsi ya kabiri iravanga umuriro w'Imana wavuye mu ijuru utwikina intama n'abagaragu ati ninjye wasigaye wo kubika ibyabaye haza imbitsi ya gatatu iravanga abakarudaya yabiremyemo ibitero bitatu birara mu ngamiya barazinyaga ninjye warukotse waje kubivuga haza imbitsi ya kane noneho yo iteye ubwoba iravanga umuyaga wavuye mu butayu utigisa imfuruka enye zinzu abana bawe barimo bishima banezerewe bari mu munsi mukuru ngo inzu irabagwira nta numwe warokotse usibye jyewe waje kubika iyi nkuru Yobu nta kindi yakoze kubera ko yarazi Imana kubera ko yari afitanye ubumwe n'Imana yahise afata umwitero we bakristo muri aha ngaha wumvise iyo nkuru cyangwa izo nkuru wakora iki Yobu yahise afata umwitero we arawushishimura ahita yimyoza cyangwa ariyogoshesha aramanuka asenga Imana arasenga aravuga ngo Uwiteka we navuye mu nda ya mama nambaye ubusa kandi nzasubira mu nda y'isi ntacyo njyanye Uwiteka niwe wabimpaye none arabyishubije Yobu ngo nta jambo rituka Imana yigeze avuga nta kintu
kigayisha imana yigeza asohora mu kanwa ke yakomeje ahamya imana kuko yarazi ko ari imana umuntu asenga yishimye akayisenga babaye akamenya ko ari imana umuntu akiranuka yariye cyangwa agakiranuka atariye yarazi ko ari imana umuntu akomeza kuvuga yabuze inzu yo kubamo ariko agakomeza akavuga imana Yobu akomeza avuga imana neza mumpera imana icyubahiro ko Yobu yakomeje kuvuga imana neza imana nishimwe nge naratekereje amaze kuvuga imana kuriya ibintu byose birangiye ibintu byose abona ko bihuye n'ikibazo yafashe umwanya araririmba yararirimbye nange ndagira ngo yararirimbye aravuga ngo nkomeze nge niringira amaraso y'umukiza nta wundi nshaka kwigana keretse Yesu wenyine nikomeze ku rutare naho ahandi n'umusenyi ahandi hose numu nikomeze nikomeze kurutare naho ahandi n'umusenyi naho ahandi hose numu iyo ngoswe n'umwijima niringiri buntu bwe mu byago no mu makuba ntagira ubwanzi bukira nikomeze ku rutare naho ahandi n'umusenyi ahandi hose ntunganywa na maraso ye aya masezerano ye naho napfusha ibyo mfite niwe Musa niringira nikomeze ku rutare naho ahandi n'umusenyi naho ahandi hose maze we mazi icyo gihazazira azasange mwiteguye nambaye gukira ntanenge nzaba ngifite nikomeze ku rutare naho ahandi n'umusenyi naho ahandi hose n'umusenyi Yobu akomeza kwikomeza ku Mana Yobu akomeza gusenga Imana Yobu akomeza gukiranuka ndagira ngo mbabwire bantu b'Imana abantu bajya bateranywa n'ubusa ugasanga umuntu ari mu mwanya runaka aho atabereye abandi umugisha akababera umuvumo atabereye abandi igisubizo akababera ibibazo atahumuriye abandi akagenda agaragaza impumuro itari nziza ariko Yobu akomeza agirana ubumwe n'Imana Yobu akomeza avuga Imana neza Yobu arakomeza arahamya Yobu akomeza kuvuga imbaraga z'Imana Yobu akomeza kuvuga kwera kw'Imana aba baririmbyi nibo bavuze ngo mujye
mukomeza muvuge iby'Imana yababwiye mugundire iryavuzwe n'Imana haleluya mwubake ku ijambo ryavuzwe n'Uwiteka Yobu yarazi icyo yavuganye n'Imana aravuga ngo nubwo abana bagiye amatungo akagenda abagaragu bakagenda ariko ntabwo ndava ku Mana kuko yarazi ko mwijuru nta kindi azajyanayo n'ubugingo yakomeje kurinda ubugingo ibi byose tubona dutunze amazu meza imodoka nziza n'ibintu Imana yaduhaye kugira ngo bidufashe muri uru rugendo tururangize neza ntabwo ari ibintu bituma tuva ku Mana ni ibidufasha kugira ngo uru rugendo tuzarusoze neza Yobu yibereye aho ngaho abana baragiye amatungo aragiye asigara ari aho ngaho nta kintu afite ariko yari afite Imana yonyine Satani umwanzi w'ibyiza ngo arongera aragenda asanga Imana ajya aho abana b'Imana bari bateranye banezerewe bari mu nzu y'Uwiteka bafite ibyishimo Uwiteka arebye Imana irebye ibonamo Satani irongera iramubaza ngo Satani uvuye he ngo Satani abwira Imana ati mvuye gutembera mu isi kuyizereramo nta kindi wigeze ubona umugaragu wanjye Yobu Imana ibaza Satani wigeze ubona umugaragu wanjye Yobu ati Yobu namubonye wabonye ameza ate ati Yobu aracyakuvuga aracyaguhamya nta kibazo afite aracyari mu masengesho aracyari mu gukiranuka nubwo ibintu byagiye ariko ndabona Yobu akikuba atari ko se ubundi yananirwa kukubaha gute twagifite umubiri twagihumeka ko nta kibazo afite cy'umubiri Imana ibwira Satani ati nubwo watumye umugaragu wanjye biriya bintu byose bigenda ugatuma muhora gatsi cyangwa ugatuma muhana nta cyaha yakoze ariko nziko agikiranuka ngaho genda umugerageze icyo ntaguhaye n'ubugingo bwe Satani ubwo yaramaze kuvuga ngo ushobora kuba ufite umubiri ukaba ufite umwuka uhumeka ukabugenda ibyo ngibyo bimaze kugenda umubiri umaze kugira indi sura itari nziza wakwihakana Imana Imana ibwira Satani ngo genda kwa Yobu icyo ntaguhaye n'ubugingo bwe ndagira ngo bantu b'Imana turinde ubugingo kuruta ibindi byose birindwa Satani yahise agenda ajya kwa Yobu ngo amuteza ibishyute bihera mu bworo bw'ikirenge biragenda bigera mu mutwe Yobu isura ye irahinduka Yobu ubwiza arafite buhita burangira aragenda aramanuka ajya mu ivu kubera umubiri we wari wabaye ibisebe gusa inzara zaravuyemo afata urujyo aratangira akajya yishima arishima ngo umugore wamubonye aramureba aravuga atari ko wa mugabo we kwa bana bagiye
amatungo akagenda abagaragu bakagenda nawe ukabubaye gutya wakwihakanye iyo mana yawe ubundi ukipfira Yobu ahita avuga ijambo rikomeye nguvuze nk'umwe mu bagore babapfapfa ndagira ngo mbabwire ngo umugore wa Yobu yari yibagiwe ko nibura bigeze bagira ibihe byiza bakagira abana bakagira umunezero bakagira ibyishimo nubwo uri ahantu ufite ibibazo nubwo uri ahantu uri kugeragezwa ariko ibuka ko nibura hari ikintu kiza Imana yagukoreye gitume ukomeza kuyubaha no kukiranuka no kugisenga ngo yo baravuga ngo uvuze nk'umwe mu bagore babapfapfa ni gute nakwihakana Imana yarampaye ibintu byose waruzi nari ntunze Imana igakomeza ikandinda icyo nshaka nuko ubugingo bwanjye bukomeza kuba buzima ati nubwo napfa nyiringira ntabwo nshobora guhemukira Imana ndagira ngo ntimugahemukira Imana haleluya ntimugahemukira Imana abantu b'Imana nimuzigere muhemukira Imana Imana ni nziza Imana ni nziza Yobu ahamye Imana ari ahantu hagayitse icyubahiro cyagiye umwanya yari afite wamaze kugenda ntabwo yari akigaragara abazaga kumushaka ntibamubonaga kubera ikigeragezo yari arimo ariko ikigeragezo Yobu yari arimo ntabwo ari ikigeragezo cy'uko yakoze icyaha kwari ukugira ngo Imana imuhe promosiyo humura nawe ahuri ukuri kugeragezwa ukuri guhura n'ibibazo ni witwara neza uzahava umeze nk'izahabu uzahava uwo kubahwa uzahava ufite agaciro uzahava ufite ijambo nubwo abantu bakunyaga ijambo Imana itararikunyaze irongera ikariguha kandi kariguhera hahandi bari kunyagiye Imana nishimwe Yo bakomeza avuga Imana neza. Yo barakomeza arakiranuka. Yari afite inshuti eshatu. Imwe yitwaga Elifazi, indi Birudadi na Zofari. Ngo baza kureba ibyago inshuti yahuye nabyo. Ngo bahageze basanga Yobu nta sura gifite. Nawe nta magambo yo kumuhumuriza bamuhaye ahubwo baravuze ngo Yobu ubu buzima urimo nukubera ibyaha ihane Yobu yakwisuzuma yakwireba yakwisura yareba iburyo yareba ibumoso yareba imbere yareba inyuma agasanga nta cyaha yakoreye Imana akavuga ngo ubwo nta rubanza afitanye n'Imana ngiye gukomeza nshikame ndindire nihangane bambwire nabi ntabwo ndavuga nabi bantuke ntabwo ndabatuka bansuzugure ntabwo ndabasuzugura banesha agaciro ntabwo ndabatesha agaciro banyicaje aho bashaka ntabwo ndabyanga aho baranshyira uko baramvuga ndabyakira gutyo ariko nziko yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo ariko njye ubwanjye nziko umucunguzi wanjye ariho ngo kandi amaherezo azahagarara mu isi haleluya ngo ntabwo arunduza mureba ngo uruhu rwanjye nirumara kubora haleluya ngo amaso yanjye niyo azamwirebera ngo ntabwo ari amaso yundi nubwo uri kugeragezwa ihangane Imana irahari zagutabara Satani aragira ngo agukure mu mwanya mwiza Imana yagushyizemo Satani aragira ngo agukure mu munezero Imana yagushyizemo Satani aragira ngo akubuze
kuzabona ibirori by'abana bawe Imana yaguhaye nicyo agira ngo akubuze. Satani aragira ngo akubuze kuzabona ubugingo bw'iteka, ariko niwikomeza ku Mana ugakura amaso ku bantu, inshuti zawe, umugore wawe, abana bawe, ukayahanga ku iteka, uzatabarwa. Ubundi umugore mwiza wubaha Imana abera umugabo we cyangwa abera urugo umugisha, aruzanamwo umunezero. Ari kuri ya mugore wa Yobu ntabwo yigeze ashaka kuzana ihumure kuri Yobu. Umugabo mwiza azana ihumure mu rugo rwe, azana ibyiza mu rugo rwe, ntabwo azana umwiryane, azana umugisha mu rugo rwe. Ariko umugabo mubi azanira urugo rwe akaga, akazanira urugo rwe ibyago, akazanira urugo rwe ibibazo. Abana beza bazanira imiryango yabo umugisha, ariko abana babi bazanira imiryango yabo umuvumo. Ndagira ngo bantu b'Imana duharanire kubera umugisha imiryango yacu, sosiyete dutuyemo, ndetse n'igihugu cyacu tukibere umugisha. Imana nishimwe. Haleluya, haleluya. Ab'Imana yagiriye neza, nimuzamure ibiganza. Kuba muri mu nzu y'Imana byonyine n'umugisha, ntimuvuye ngo bipfa kwizana. Yobu arakomeza asenga Imana, Yobu arakomeza arakiranuka. Ndagira ngo mbabwire bene data, Yobu akimara kuvuga ariya magambo ngo azi ko umucunguzi we azahagarara mu isi ngo kandi azamwirebera, Imana yaravuze ngo Yobu amvuze neza. Yobu akomeje kumpamya, Yobu yanze kumvaho, Yobu yakomeje kumpesha icyubahiro, Yobu yakomeje kumvuga neza. Reka nanjye mushyigikira. Tugiye ku bice 42 by'igitabo cya Yobu ngo Imana, ubwo ndihuse, Imana yasanze za nshuti ze ihera kuri Elifazi. Yobu ibice 42, muze gusoma icyo gice. Ibwire Elifazi ngo genda ubwire bagenzi bawe mwishakire ibimasa 7 ndetse n'intama 7, mugende mushyire umukozi wanjye abasabira umugisha, kuko ntabwo mwavuze ibyo gukiranuka, ahubwo umugaragu wanjye Yobu niwe wavuze ibyo gukiranuka. Nimugende abasabire umugisha, mupfukame, mwihane, asenge kugira ngo mbababarire. Yobu yari akiri mu mubabaro, ntiyavuga ngo abantu simbasengera kuko bamvuze nabi. Yobu yari afite umutima w'impuhwe, yari afite umutima w'urukundo, yari afite umutima wo kubabarira, yari afite umutima wo kwihangana. Yaravuze ngo nubwo aba bantu banshinje ko nakoze ibyaha, ariko ndi muzima, reka njyewe mbababarire, mbasabire umugisha. Arabasengera. Ngo akimara kubasengera, ngo Imana ihita imwunamura. Nimuhumure abunamishijwe n'ingorane mufite zazanywe na Satani kubwo gukiranuka. Imana igiye kubunamura. Haleluya. Nimutuze mwebwe mutagiraho kuba, mugenda mucumbika, ejo karara hane, ejo kajya hande, ejo kajya handi, gutyo gutyo. Ndagira ngo mbabwire ngo icyo kigerageza urimo, niba ukirimo wubaha Imana, Imana igiye kugikuramo, iguhi yawe nzu. Imana nishimwe.
wawubona minerivare bikugoye abana rimwe na rimwe ntibaje ku ishuri banagenda bakagenda bakererewe humura ikigeragezo urimo niba imana ikwemera imana iraje ikunamure imana yacu nishimwe ngo Yobu ako kanya imana ihita imwunamura imana rero igiye kugusumbusha kubera wayikoreye neza igenda ikuba ngo yafashe imana yacu ihemba neza haleluya imana yacu ihemba neza imana yacu nirokonesa iyo wayikoreye neza imana yacu iyo wabanye nayo neza ibyo wabuze irabizana kandi nubwo itabiguha umenye kuzabona ubugingo bw'iteka icyo nicyo kinahenze yaragiye ifata intama Yobu yarafite mbere zitarapfa ibihumbi birindwi ngo itimuha ibihumbi cumi na bine by'intama ikubye kangahe kabiri iragenda ifata zangamiya ibihumbi bitatu iragenda izikuba kabiri biba ingamiya ibihumbi bitandatu iragenda ifata za mapfizi yahingaga igihumbi irakuba kabiri biba ibihumbi bibiri iragenda ifata za ndogobe z'ingore 500 irakuba ziba indogobe igihumbi ikintu itakubye n'abana yarongeye imuha abahungu barindwi beza ngo imuha n'abakobwa barindwi batatu beza ngo kandi muri abo bana bayo ngo nta wari ufite ubwiza nk'ubw'abana bayo muri kiriya gihugu cya Usi imana itugirire neza imana idufashe imana yahaye Yobu iherezo ryiza yaragiye ifata imyaka ye irayizamura agera mu myaka 140 ngo yapfuye yamaze kubona abana abuzukuru abuzukuruza ngo yageze no ku buvivi imana yacu nishimwe ndagira ngo imana dukomeze tuyubakeho haleluya Yesu nashimwe iyi mana nutayitenguha iyi mana nutayivaho iyi mana nubana nayo neza nkuko twasomye mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Timoteyo ngo icyakora koko kubaha imana iyo gufatanije no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi ntabwo ari inyungu nkeya ntabwo imana itanga utundu tudafite agaciro imana itanga ibintu bifite agaciro imana itanga ibintu biremereye imana itanga ibintu bikubahisha ariko bigusaba kuyubaha hari umugabo umwe rero wayisuzuguye kandi yari yaramugiriye neza yari yaramuhaye umugabo bita Dawidi niwe ngiye gusorezaho ubundi dusenga imana Dawidi yavutse kwa Yesaya aragenda ajya kuragira intama za se nazo zari nkeya hafi bavuga ko zarebyiri ajya mu ishyamba ageze mu ishyamba babarizwayo kandi abavandimwe be bari bariho neza ntabwo yigeze yiga abandi barize Dawidi ageze mu ishyamba ngo yafashe kuva ku myaka 0 kugera ku myaka 17 uyu mugabo Bibiliya itubwira Dawidi ngo yanditse Zaburi 20 zose ari mu ishyamba kubera umubabaro yarafite kubera agahinda yarafite yabanaga neza n'Imana ndagira ngo mbabwire ibyiza byo gukomeza kubana n'Imana neza nituve ku Mana yo wabanye neza n'Imana iguha umugisha ariko yo wavuye ku Mana ubona umuvumo Dawidi kuva ku myaka 17 kugera ku myaka 30
yari yaramaze kwimikwa na Samweli ariko aragenda subira mu mukumbi akomeza kurwana n'ibibazo kugera naho Sauli yamuhigaga aragenda yandika Zaburi 25 kubera iki yari ari mu bibazo abantu iyo bari mu bibazo kenshi bakomeza gusenga Imana bakomeza guhamagara Imana bakomeza guca bugufi bakomeza gutitiriza ariko iyo bamaze gusubizwa abenshi bahita bava kuri ya Mana yabahaye yabagiriye neza. Dawidi ku myaka 30 kugera ku myaka 65 niho yari yabaye umwami Imana yari yamushubije yicaye ku ngoma ari mategeka guwe neza niho yakoze kiriya cyaha cyo kwifuza umugore wa Uriya aragenda ndetse aramusambanya arangije kumusambanya aramwicisha arangije kwicisha Uriya aragenda aranabeshya icyo cyaha cyo kwica Uriya no gusambana na muka Uriya Dawidi yagikoze mu bihe byiza igihe yari adamaraye ndagira ngo kudamarara kw'abantu mujye mugerageza mwirinde nugera mu bisubizo uyu ugerageza witware neza kuko niho Satani agusanga akagukura mu bwiza bw'Imana. Amaze gukora kiriya cyaha Dawidi umuhanuzi Natani yaramusanze aramureba aramubwira atumva rero akoresheje imvugo ya gihanga ntabwo yigeze amwubahuka. Abahanuzi beza b'Imana bagira uko bajyana ubutumwa ku bantu ntabwo bajya ku mashosho media ngo bavuge ibyo bishakiye bamenye uko bajyana ubuhanuzi bahawe n'Imana ku banyirabwo bakabushyira nyirabwo. Dawidi ariwe Natani aramusanga aramubwira n'imvugo ya gihanga mu gifaransa babyita ngo ni figure de style diatribe cyangwa critique amère ou violente amagambo asharira yayamubwiye ayamubwira mu kinyabupfura ko yakoze icyaha ngo Dawidi aza kumenya ko yahemutse aza kumenya ko yasuzuguye Imana. Bahanuzi baraha nimujya mutumwa ubutumwa mwahawe n'Imana mujye mumenya uko mubujyana kugira ngo Imana ikomeze ibafate nk'abahanuzi beza b'Imana abahanuzi batumwe n'Imana ba Kristo. Ndagira ngo dukomeze dukiranuke dukomeze tugendane n'Imana dukomeze twirinde dukomeze twirinde ikibi ndetse tukirinde n'abandi n'imiryango yacu. Baririmbyi muraha ndagira ngo mbabwire mukomeze mukorera Imana mukiranuka mwirinde ikibi kandi mukirinda n'abandi ntacyo byaba bimaze umuntu aririmba umuntu abwiriza umuntu ajyana ubutumwa hirya no hino ariko yagera mu kigeragezo kigatuma ava ku Mana ntabwo uba warizeye Imana neza. Nugera mu kigeragezo bayobozi bari aha ngaha mureke tujye dukomeza tuvuga Imana yacu neza nuvuga Imana neza nukorera Imana neza nugendana n'Imana neza izaguha umugisha ku iherezo ntabwo izaguha umuvumo ntabwo uzigera ubona umuvumo warakoreye Imana neza izaduha ubugingo bw'iteka. Yesu yaje mu isi nta kindi cyamuzanye ntabwo yaje gushaka amafaranga ntabwo yaje gushaka inzu nziza ntabwo yaje gushaka ibyubahiro yaje aje gushaka umuntu Satani yari yamaze kwanduza yamukoresheje icyaha ntacyo byatumarira tuza mu nzu y'Imana
tukinjira n'ibyaha tukongera tugasohoka n'ibyaha gutyo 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 nta mugisha twazabona twazajya turirimba ariko Imana yareba indirimbo turirimba ikabona ntacyo zimaze ikabona ari ibintu biri kuyisharira ari ibintu bitayishimishije nagira ngo nitujya turirimba tujye turirimba dukiranuka kandi dukiranuke ku gatuno ku kanini umuntu uziko ashaka kwibonera umugisha ariko awukuye kubaha Imana awukuye gukiranuka awukuye kuva mu byaha awukuye kureka ibibi awukuye guca bugufi naze dusenga Imana kuko gusenga kumunyabyaha ni ikizira kuwiteka Yobu yabonye iherezo ryiza turacyamuvuga azahora avugwa kubera ko yarahagaze mu kigeragezo yari afite kugera naho umugore amwihakana arahagarara avuga Imana neza kwambara neza ukarya neza mwibuka nyamutunzi na Lazaro iherezo rya nyamutunzi ni iherezo rya Lazaro ntacyo byatumarira turya neza tukambara neza tukagenda tunezerewe ariko tukazagira iherezo ribi umuntu ushaka ko yaza kinginga Imana natwe tukamufasha tugasenga Imana kugira ngo dukorere Imana dukiranuka dukorere Imana itwemera dukorere Imana mukuri no mu mwuka dukorere Imana duciye bugufi naze dusenga Imana naze dusenga Imana ushaka kwinginga Imana akayibwira ngo mwami ndashaka kugukorera nyiranuka nyijijwe nirinda icyaha n'igisa nacyo naze dusenga Imana ubwo umwami Yesu ankunda ndama ubwo imbabazi ze nyinshi nda nu nkomezwa n'ubuntu bwe kanda n'ukuboko ndamahoro niba ntawe reka nsaba abashumba bari hano baze dushima Imana ko abantu bari hano mu iteraniro Imana iri kubareba ikabona ari abantu babakiranutsi ari abantu birinda ari abantu Imana yemera ari abantu Imana iha umugisha ngaho nimuhaguruke uziko nta rubanza afitanye n'Imana nahaguruke dushima Imana uziko nta rubanza afitanye n'Imana nahaguruke uziko Imana iri kumureba ikamutangira ubuhamya ikavuga ngo uyu ni umuntu wanjye nje namujyana nje kujyana umugeni namujyana nahaguruke nimuze hano imbere mwebwe mwahagurutse nimuze mutonde hano imbere mwebwe nimuze uziko nta rubanza afitanye n'Imana naze hano imbere dusenga Imana nimuze mutonde hano imbere munyihanganire turahakwira muze dusenga Imana uziko nta rubanza afitanye n'Imana nshyiriraho urwo rugi umuntu w'Imana kuko gusenga kumunyabyaha ni ikizira imbere y'Uwiteka nta kuntu twajya duhora tuvuga ngo dufite abakristo ariko ugasanga ingo ziri gusenyuka nta kuntu twavuga ngo dufite abakristo turakijijwe ariko ugasanga abantu bari kurwana nta kuntu twavuga ngo dufite abakristo ariko ugasanga abantu bari kwiba ingo ziri gusenyuka kubera iki kubera twebwe tuvuga ko twakijijwe tutera imbuto abasigaye bicaye muri mu ruhe ruhande Yesu ashimwe muraho mwese muraho neza muri mu ruhe ruhande murashaka kubwira Imana ngo ibeze ibahe imbaraga
ibagirire neza imana ibaho umugisha bashumba muze musengere bari abantu nabo nibahaguruka bigumire muri ya myanya yabo namwe ubwo mugiye kubafasha nibuzi ko waje hano rwose uziko ibyo uvuze bitari ukuri hahirwa abavuga ukuri nkuko kuri mu mitima yabo ubwo mugiye kudufasha gusenga dusengera bariya namwe uziko yaba yibeshye kwibeshya kubaho niyisubirire hariya aba bashumba abakozi b'Imana babasengera Imana reka dufatanye twese dusenge Imana nyiricyubahiro Imana iz'imitima yacu Imana iz'intambwe z'ibirenge byacu Imana iz'umubare w'amagambo tuvuga Imana iza hacu hatangiye naho tuzasoreza Imana nyiricyubahiro nyirubutware ngo yaba amaze kukumvira ngo ibyo byanyuma byabaye byiza kuruta ibya mbere ndasenze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo mitima yose iguhindukirire mitima yose yuzure imbabazi mitima yose yuzure imbaraga mitima yose yuzure guhimbaza kuko uri Imana idukunda uri Imana idukunda uri Imana idukunda uri Imana idukunda wemeye gutanga Yesu Yesu yemeye kuza ku bwacu uri Imana idukunda kandi kireze kuri ibyo uzatwishira muri bwa bwami tunganya imitima yabera twari muri riteraniro twese twaje gushakana umwete ngo twumve iki tubwira twumve ijambo ryawe turagushimiye Kristo tugushimiye kutugire neza muri uyu mwanya sengeye imitima yose iri muri riteraniro abera bakomeze bahembuke kandi twari hano kubwira urukundo rwawe urakoze kutugiriye neza uzaje gusoza urugendo amahoro kandi buri muntu wese waruri muri riteraniro arabatambutse bagaragara hano arabahasigaye ahagaze mu iteraniro uzaduhe gusoza urugendo rwacu amahoro tugushimiye tugingiye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo urakoze amashini impundu n'ibyawe mu izina ryose twizeye amen Imana ibahe umugisha Kumusozi muremure maze ne
tegereze icyo umwami azambwira nzahagarara ku musozi muremure maze ntegereze icyo umwami azambwira ndabizi ko ku musozi hari imbeho nyinshi ariko ariko sinzarambirwa nzategereza nzategereza ndabizi ko ku musozi hari imbeho nyinshi ariko musozi we ko ari wowe turi kumwe wanyemerera nkakubaza mbese uzika ryari yewe wabibazo we ko ari wowe turi kumwe wanyemerera nakubaza mbese uzarangira ryari yewe waba ukenewe waba upfubyiwe waba upfakazi we ko ari wowe turi kumwe wanyemerera nkakubaza mbese amaherezo yawe n'ayawe yewe wajuruwe rituma ntareba imbere ko ari wowe turi kumwe wanyemerera nkakubaza mbese uzacya ryari ndabiziko ku musozi haba inzara ndabiziko ku musozi waburiye urubyaro ndabiziko ku musozi haba intambara ariko impore imana irakuzi Imana yarabibonye, iraje, iraje,
musozi kirahagije imana yarabibonye irashe irazi haleluya Maze gukora kwawe kuraboneka Abisiraheli
bagoswe ingabo za farao wagaragaje gukora kwawe mana amazi yarabari mbere acikamo kabiri maze gukora kwawe umugisha umugisha w'imana wahindukirira bose ndetse n'iture cyayo umugisha wawe umugisha w'imana wahindukirira bose Satana turasinyambi kadukingira
agenda dutega imitego kenshi ukaturengera aduhiga amanywa n'ijoro katurwanirira ni wowe udukingira twahuye n'ibibazo by'inzitane uraturengera duhura n'ibyago n'amakuba bizitanye uraturengera ni wowe udukingira ni wowe uturengera ababyeyi bajya kwa muganga bagiye kubyara bakazana abana bazima kuko wabikoze iyo duhuye n'uburwayi uradukiza duhura n'ibyago n'amakuba ukaturengera ni wowe kuneza kwacu nabayobe nawe uri igihome kire tugira gutya kidukingira ni wowe kuneza kwacu mahoro yacu uri igihome kirekire kidukingira ni wowe kuneza kwacu nabayobera uri igihome kirekire kidukingira ni wowe kuneza kwacu nabayobera uri igihome kirekire uri igihome kirekire kidukingira uri igihome kirekire kidukingira uri igihome kirekire kidukingira uri igihome kirekire kidukingira ni wowe kuneza kwacu nabayobera uri igihome kirekire kidukingira numvise inkuru ibihumuriza mbwira ko iwacu warimbishijwe mbwira ko bera badutegereje ko tumane na Yesu yangomaye numvise inkuru ibihumuriza mbwira ko iwacu warimbishijwe mbwira ko bera badutegereje ko tumane na Yesu yangomaye Imana w'Intama
Tuzaririmbana indirimbo nshya y'Umwana w'Intama imbere yo kureshya. Time.
Ninde witeguye Ninde witeguye Ufata uyu muzi Wamene Wameni bimenye tobi Ufata Ninde witeguye Ninde Ninde witeguye Ufata uyu muzi Wamene Wameni Imana yabazaga Mugamarayika rabura Mugamarayika rabura Mugizima ara Maze Yesu ara ufata Ufata uyu muzi Wamene Wameni bimenyetso Ufata Ninde witeguye Ninde witeguye Ufata Ufata uyu muzi Uyu muzi Wamene Wameni bimenyetso Ufata Nikwimana Nikwimana Satani yaraziko umuna murangije kuko amutanije n'Imana yamuremye nuko mwijuru inamira terana janzurwa ko mwiriye gucungurwa
kokuza nk'imana bitari bushoboke yambuye ubumana aza nk'umuntu haza mu isi y'ibyaha aterwa n'umugore haleluya isi yose ibona kakiza haleluya isi yose ibonaga kuko kuza kuko kuza nk'imana itari bushoboke yambuye umubiri azamu wakosheje azamu umunyabyaha aza mu isi yita aza mu isi yita tumukomera amashyi Yesu yarakoze kuza kuducungura haleluya ndatangaye mwami Yesu imbaraga zawe ntizisanzwe mbega ndatangaye ndatangaye mwana we imbaraga zawe ntizisanzwe mbega ndatangaye ndatangaye Yesu we imbaraga zawe ntizisanzwe Mazara Reva, Ugeze Kayaniro, Urabu Guti, Talisa Kumi, Mukuga Rajuka, Narasaru, or Mazimisile, Harimujituro, Yuakans, Gunukoyanuse, Waramu Hamanga, Mahuyana Barutumayo, Warimumi, Mukura Kumasa, Ukara Reva, Ugeze Kayaniro. Uravugutiye tarisa kumi mukobwa arabyuka narasaro warumaze imisine hari mu gituro ntiwakanzwe nuko yanutse naramuhamagaye narasaro warumaze imisine hari mu gituro ntiwakanzwe nuko yanutse naramuhamagaye narasaro warumaze imisine hari mu gituro ntiwakanzwe nuko yanutse Tura
amagambo wabonye n'Imana nacyaremwe na kimwe kitaremwe na mwe kuva kera wahozeho imirimo yawe mabisi ya none isi itararema ijuru ritarabanga wowe wahozeho ubutware none ni wowe jambo wabonye n'Imana nacyaremwe na kimwe kitaremwe na mwe wowe jambo ni wowe jambo wabonye n'Imana nacyaremwe na kimwe kitaremwe na mwe turavuga turavuga gukomera kwawe mwami we turavuga gukomera kwawe kuko muri wowe kuko muri wowe kuko muri wowe kuko muri wowe hari imbaraga imbaraga zihindura zikarema n'imisha uwagendanye na urabyereka turavuga gukomera kwawe Hallelujah!
Amen. Na nari mwe. Dupfa kuba twagize gutya gusa. Dupfa kuba twagize gutya gutya byonyine. Uku nguko birahagije. Kuko na nari mwe. Na nari. Izirengagiza. Ore. Intore zayo. Ziyitakira amanywa. Na nijoro. Bwana sifiwe. Asifiwe sana. Amen. Amen. Anishimwe, hallelujah. Amen. Hallelujah. Kufitiye, kufitiye uruisho, lutameze murwa bana babantu, rurenze
ishema numuje iwe Ufitiruhisho Utameze mungu wa wana baba Unetukumana Aleluya Ishema numuje iwe Ito Ito mbigu korera Kujira ngowi ya jereze Wana waje Wana waje Wana Nakukuka kani ishisho Shashe na mboja kufaho Kafurahie bacuranzi hari akantu nasobanukiwe mushumba Kristo uruhisho dushobora kuririmba uruhisho bakagira ngo ni umuceri kumwe aba umubyeyi abikira nk'umwana nk'igikoma cyangwa amandazi bibiliya avuga ngo Yesu ntararya ngo ntarana ngo ngo adutegereze abise uruhisho Bwana sifiwe. Yesu yahisha uruhisho. Ndivyo. Nimukaje mubiririmba mutekereza umuceri n'ibirayi kwa Pasteur Michel birahaba. Ariko nibiba mwijuru. Yesu yabisha uruhisho rudamenwa n'umwana w'umuntu. Arakande Pasteur yatubwiye Kristo. Hariyo n'izina ngo ritaramenwa n'umuntu wari we wese. Ngo rizwi na nyiraryo uzaridu. Ngo riri kutuntu tungana ngo nk'umuceri akantu gatoya kazamenywa n'Imana nanjye gusizaho iryo zina Bwana sifiwe ntacyo nsaba ndakomeye ubwo mfite umuvugizi ku Mana ntacyo nsaba ibyo birahagije haleluya haleluya mukomere Imana amashyi cyane kuguruhisha haleluya Imana ihimbaze Hallelujah, hallelujah. Oh, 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 oh. Hey. Imuvi muru tisambasa niye. Abongabo barahimutega amatwi
azengurutse hose hose cyakubaba ameze nkawe ndamubura uri igitare cyiza cyane ntakizambuza kukubyinira azengurutse hose hose cyakubaba ameze nkawe ndamubura uri igitare cyiza cyane ntakizambuza kukubyinira haleluya bagarira ubugingo bwawe witoza kuba imana Bizagukomeza kukubaho kwawe Tegereza ubuka Haranira gukora neza Gukora neza Kuko ari cyo bikwiriye Bagarira ubugingo bwawe Witoza kuba imana Bizagukomeza kukubaho kwawe Tegereza ubuntu bwawe Haranira gukora neza Gukora neza Kuko ari cyo Kuko ari cyo bikwiriye Bagarira Bagarira ubugingo bwawe Witoza kuba imana Bizagukomeza mu nzu y'Imana Bizagukomeza kukubaho kwawe Tegereza ubushake bw'Imana Ariko haranira gukora neza cyane ntakizambuza kukubyinira nazengurutse hose hose cyakubaba ameze nkawe ndamubura uri igitare cyiza cyane ntakizambuza kukubyinira nuko dufasha yego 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 Turi hamwe n'umucunguzi Tuzataramana n'abera bose Mbega igitaramo gikomeye Ntakwifuza kuzabayo Nta gutaka no kurira Icyo nshoboye Icyo nza koja Icyo mbere nzatambira Hari igitaramo Dutegereje Turi hamwe n'umucunguzi Mbega ukuntu tuzataramana n'Imana n'abera bose Mbega igitaramo cyiza gikomeye Ntakwifuza kuzabayo Ntagutaka kuzabayo Icyo nshoboye nzagikora Icyo nshoboye Icyo nzakora Icyo mbere nzatambira Hari igitaramo Turi hamwe n'umucunguzi Tuzataramana n'abera bose Igitaramo gikomeye Nta gutaka no kurira Ntakwifuza kuzabayo Nta gutaka kuzabayo Icyo nshoboye Icyo nzakora Icyo mbere Yeah, I am, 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 I am,
Afata, afata iyo mitima, arayisengera.
ayo mafi arayasengera abantu bose baraja batahabishi ewe yesu we ewe yesu we yesa ni kume nabigishwa be arabazati arabazati ese musigaranye dufite imiti mitanu n'amafaranga Afata, afata iyo mitima arayisengera afata iyo mafi arayisengera abantu bose baraja batarishi ewe yesu we ewe yesu we ntibari bazi ko uri we hari imbaraga zirema zirema imitariho ikagaragarira bose yatubuye imitima abantu abantu baraja babona gukora kwa Yesu baragaza Yesu baragaza ko imbaraga we naho zagiye Yesu kwa Yesu tujya burya tujya burya imbaraga za Yesu imbaraga za ko zito naho zagiye twese twese Yesu kwa yararejo uyu munsi ni kwa imbaraga za Yesu imbaraga za ko zito naho zagiye Yesu Yesu kwa yararejo Nima Yesu ni byose Yesu ni byose Yesu ni byose kuri buri wese mufite Nacho nacho wakena uwo mwami muri kumwe yageze kwa Yairo urupfa ruhindura ubusa ageze mu bagadare n'abadayimoni barahunga imbaraga imbaraga za kozito naho zagiye Yesu Yesu kwa yararecho uyu munsi ni kwati Yesu ni byose Yesu ni byose kuri buri wese mufite Nacho wakena Nacho wakena uwo mwami muri kumwe yageze we yageze kwa Yairo urupfa ruhindura ubusa hageze ageze mu bagadare n'abadayimoni barahunga imbaraga we imbaraga za kozito naho zagiye Yesu we Yesu kwa yararejo uyu munsi ni kwakiri imbaraga za kozito naho zagiye Yesu ko yararejo uyu munsi ni kwakiri za mbaraga zambukisha Abisiraheli inyanja itukura n'uyu munsi zirahari zirakora ziragaragara imbaraga zazuye Lazaro amaze iminsi ine mu mva n'uyu munsi zirahari zirakora ziragaragara imbaraga zitanga amavuta kera zayatangaga uyu munsi zirahari dore twishimye mu nzu y'Imana imbaraga zitanga amahoro n'ubu naho zagiye Yesu ko yararejo uyu munsi imbaraga we imbaraga za kozito naho zagiye Yesu we Yesu ko yararejo uyu munsi ni kwakiri imbaraga za Yesu imbaraga za kozito naho zagiye Yesu we Yesu ko yararejo uyu munsi ni kwakiri imbaraga za Yesu imbaraga we naho zagiye Yesu mutoze gato mutoze gato uyu munsi ni kwakiri imbaraga za kozito naho zagiye Yesu ko yararejo uyu munsi ni kwakiri za mbaraga zazuraga abapfuye Yesu ni muzima ziracyakora za mbaraga zatangaga haleluya urubyaro yego Yesu ni muzima nawe waheka za mbaraga zakoraga amakwe tukubaka Yesu ni muzima nanjye ndamwizeye za mbaraga za Yesu za Yesu za mbaraga za Yesu ziracyakora Sambaraga za Yesu za Yesu Sambaraga za Yesu ziracyakora Sambaraga Sambaraga za Yesu Yesu za Yesu Sambaraga za Yesu ziracyakora Sambaraga Sambaraga za Yesu za Yesu Sambaraga za Yesu ziracyakora Sambaraga za Yesu Zira chakora, zira chakora, zira chakora, zira chakora,
sinachakora ibitangaza sinachakora amahoro be sinachakora umunezero sinachakora amahoro be sinachakora umunezero sinachakora urubyaro we sinachakora byose sinachakora zambaraka za Yesu za Yesu zambaraka za Yesu sinachakora